Story time, guys. Nahuriye n'umukobwa kuri TikTok, turaganira, tuvugana rimwe, tuvugana kabiri, turavugana nyine nk'abantu bahuriye nyine kuri social media, tukazajya tuvugana. So umukobwa rero turamenyana nyine byahunga nyine biraba bisanzwe, turangije dutangira gupanga guhura. So twapanze guhura nyine umukobwa yari yarambwiye ikaba i Butare nyine. Turavugana dupanga guhura, tumaze gupanga guhura arambwira ati rero njyewe ndaza kukureba iwanyu, urumva nari naramwibwiye iwacu naramubwiye aho uko mbaho nyine imiturire yanjye aho mba nyine ibintu nk'ibyo. Arambwira ati rero ngenda gusanga iwanyu nta kibazo. Ndamubwira ati okay ndanamubaza ati kubera iki. Arambwira ati nibyo akunda, ntago akunda guhura n'umuntu bwa mbere nyine ngo bahite bahurira ahantu. Arambwira ngo aransanga iwacu, ndamubwira ati nta kibazo. Hari ku wa mbere nibwo yari buze kundeba. Arambwira ati rero ni ubwa mbere tugiye guhura kandi ari ubwa mbere ntago nakifata ngo nze utabanje kunyoherereza itike. Arambwira ngo nagera Nyabugogo ngo arafata cab. Ndangije ndamubaza nyine amafaranga, arayambwira, ndayamwoherereza nyine, mwohereza amafaranga kuva yari butege bisi kuva Bitara akagera Nyabugogo, yagera Nyabugogo nyine agafata cab. Mwohereza amafaranga, ndimo ndanatekereza reka atari buze ari bya bindi by'abakobwa nyine nkabitekereza, ariko nkavuga ati oya buriya araza. Ndayamuha, maze kuyamuha araza, mbona ngezeho. Angeraho arinjira, turasuhuzanya, ndamwakira nyine mubaza ikintu ari bufate, aragifata. Akimara kugifata kwa mbona afashe telefone ajya kuvugira kuri telefone. Afata telefone nta nubwo avugiye aho hafi ngo mu nzu, hanze mu nzu, yaragiye asohoka igipangu ajya kuvugira iriya. Ndavuga ati se bigenze biti? Ndabyihorera, ndavuga ati buriya nta wamenya. Aragenda ajya kuvugira nk'iriya, yasohotse igipangu ahantu kure. Aragaruka turaganira, amaze ukuntu urugendo rwagenze, tukiri kuvugana telefone nanone aba arasohotse ajya kuvugira. Ibintu abikora nk'inshuro 3 enye gutyo. Ndahije ndamupona biri too much, mbona ntago bigaragara neza. Mitamubwiza ukuri, ndamubwira ati rero ibyo ntago ari byiza. Iyo wapanze n'umuntu guhura cyane cyane gutyo tutaziranye, uraza tukabanza tukaganira, telefone nyine ukaza kwijyaho nyuma nyine. Rero yari yarambwiye ko abana na papa gusa. Arambwira ngo papa nyine ngo yari abantu babonye ngenda barabimubwira kandi ntago nari namubwiye ko nagiye. Rero ngo nibyo yarari kumbaza, sinabitindaho. Ndavuga ati nta kibazo. Ubwa kabiri nabwo arambeshya ati ni umushuti we ngo yaragiye kubwira kumenyesha ko yahageze ngo twarabipanze. Ndabimubwira, mubwira nyine ko ari umuntu nzajya kureba nyine ngo yagiraga ngo making sure ko ndi mu maboko meza nyine ko ndahantu heza. Ndangije nyine ndabyora nago no kwirirwa mbimubaza. Birarangira umukobwa nyine turaganira, arishima, ndishima, birarangira. Arangije mva umukobwa nyine urumva twaravuganye ku ntuza kuri TikTok nyine. Ni umukobwa mwiza uhora kuri TikTok, umukobwa mwiza nyine pe. Twaravuganye kwa kundi nyine uba approaching umuntu bimubwira ibintu nk'ibyo nyine. Arangije umukobwa ahita ambaza ngo none se urashaka ko dukundana cyangwa urashaka ko twibera ababesto nyine tukajya twikorera ibintu byacu ariko nta bintu by'urukundo. Ndamubwira ati uri umukobwa mwiza, umukobwa nkawe nta muntu uzakifuza gukundana nawe, ahubwo se wowe urumva wanyemera? Njyewe nyine ndamupropoza nk'ibisanzwe. Nyine ndamubwira ati njye nakifuje ko dukundana, ahubwo ikibazo ni wowe. Nawe arambwira ati nta kibazo, uri umuhungu mwiza, nta kintu mbona nakuburana, ibintu nk'ibyo nyine. Ndangije turabivugana gutyo, arataha. Atashye umukobwa tukomeza kuganira, biza kurangira twinjiye mu rukundo. Rero dutangira gukundana. Umukobwa dutangiye gukundana pe ntago yari afite akazi, naramumenyaga nkamukorera ibintu byose, ariko nza gusanga afite defo y'intuza y'amanyanga, kubeshya, kuba ajagaraye cyane nyine. Ntiwamenya uyu munsi wimpostinga ibintu nk'ibyo nyine. Sinagupostinga utampostinze sinzi ikibazo yari afite muri we nyine. Nza kukivumbura
gusa yari umukobwa udakunda nyine ko tuvugana ku bintu bya future. Ngewe nari ndi mukuru maze gukura nyine, ndi kumubwira ati washaka business ukora ukambwira ngewe nkagufasha. Nyine nari mfite amafaranga ku buryo mfite amafaranga nyine ari umuntu uzi kuzana ibitekerezo, uzi gushaka akazi cyangwa se wakibonera ikintu cyo gukora namusapotinga. Mu by'ukuri yari umukobwa mwiza, nimbabwira ati ni wa mukobwa nyine ushobora gusapotinga ugaha amafaranga yawe ubona nyine ko wamugira umugore. Ariko yari afite mu mutwe 0. Namubwiraga ati se wakenera amafaranga angahe kugira bitangire business? Ngo we ngo banzu yampe ngo amafaranga ngo yangezeho ngo ntago nabura ikintu nkora. Nkamubwira se ntago ushobora gukora bije nyine nanjye nkamenya ngo nicyo ugiye gukora, nkamenya twakungukira he nyine kugira ngo mbone kuguha amafaranga. Ibyo rero nabimubwira nyine, ubwo tugashwana ibiki n'ibiki, nyine wakumva ko najya muhereza amafaranga, nkamuhereza amafaranga ariko sagira ikintu ajya gukora. Nkamuha amafaranga akigira kuri TikTok, nkamuha amafaranga akikorera ibindi, nyine ari uko ameze. Ubundi rero akagira amanyanga, tugahora dushwana, tugahora mu ntambara. Ko ari wowe uteza zino ntambara, uragira ngo tuzabigenze gute? Ngo rero ngo ibino bintu ngo ni byiza, ngo iyo ngo abasheri bari gushwana cyane ngo niho ngo hava urukundo rukomeye. Ngo njye ngo sinkunda gukundana n'umuhungu tutajya dushwana. Hamubwira ati ibintu ntago ari sawa. Nimba ubona ko gushwana bibaye too much, bigabanye. Nta mpamvu ihari ituma dushwana, rero reka kuzana. Twaba tutashwanya akamekinga ashobora akazana ikintu kiri butume dushwana, agapostinga abahungu, agapostinga iki. Umunsi umwe turashwana dupfuye yuko umuntu yarambwiye nyine uwo mukobwa ngo ababyeyi be nta kintu bamumariye, ngo havuyemo ngo kuba baramushyize ngo hano ku isi nyine ngo baramubyaye ngo ariko nta kandi kamaro. Ngerageza kumwumvisha ukuntu ari amakosa akoze, yanga kunyumva neza, arabihakana, aravuga ati hano nta makosa arimo, nta cyana akoze n'ibyo. Kugeza ubwo njye nari naramweretse mu rugo, nari naramweretse mama wanjye, yaramushimye. Kugeza ubwo nabwiye mama nyine ngamunyumvishirize nyine ko ari amakosa, yavuze ibintu bibi nyine bitari bikwiye kabimbwira nyine. Barabimwumvisha. Ubwo twahoraga muri twashwanye twasubiranye. Mbona nyine ibintu bitangiye kuba too much, n'ukuntu yambeshyaga. Nyuma ntangira kumva twashwanya, yambwira ngo n'ubundi ngo ntaga nijye muhungu wenyine ngo yakunze, ngo afite ngo umugabo, ngo yashakanye n'umugabo, ngo bamarana ngo amezi angahe. Nyine kuri amushwana n'umuntu akagera akakubwiza ukuri, tugashwana akambwiza ukuri, akagera akambwira ati nakoze bino na bino, ngo harinda ngo nakuyemo, ngo nyine akajya ambwira ibintu nanjye ubwanjye mfise uyu n'umukobwa arakundanye nawe cyangwa n'ibindi bintu. Ubwo ngubwo nyine umukobwa ajya aho ngaho aranyifatiye, arancurukanuye, kandi mu by'ukuri naramukundaga n'umutima wanjye wose. None twashwana akagira defo yo kumbwira ati sunkunda ibiki, kandi igihe umukobwa ndamukunda, nta kintu ntamukorera. Ngerageza no kumubwira ati nawe wabona akazi, wabaho, wakora nyine udatunzwe gutya n'amafaranga y'abantu. Ibyo rero nabimubwira, nagerageza kumubwira ati ibi n'ibi, tukaba turashwanya. Guys, umukobwa ngewe naje kujya hanze, naje kubona nyine akazi kajya hanze. Ndamubwira ati rero ndashaka ko nkwapurayingira nawe ukazaza nyine hano. Umukobwa aragigira, arananira. Kumbe nyuma naje gusanga umukobwa afite umugabo, ariyo mpamvu. Ibaza umukobwa ufite umugabo witwara gutyo, afite umugabo ahita namubwiye ibyo bintu, arankatira, aramboroka, arambwira ati reka ugiye hanze se twari twabivuganye iki n'iki, ibintu byose nyine arandakarira. Arangije ahita postinga uwo muntu. Ndabasi uyu ninde? Ngo ni umugabo wanjye, ngo narakubeshyaga ngo ngiye ngo mfite umugabo, ngo nuko akunda kuba adahari nyine. Guys, narumiwe, birancanga, birandenga, ariko ndabyihanganira. Ariko kugeza ubu ngubu yaragarutse ariko nsaba imbabazi, arambwira ngo ni umujinya, ngo yarababaye, ngo nta mugabo afite, ibintu nk'ibyo nyine. Asigaye yirirwa ambwira ibintu nyine anyinginga. Mu by'ukuri ndikwase niko kuri umukobwa se undi azahinduka. Mu by'ukuri mu mutima wanjye ndamukunda, sinahakana ko mukunda, ariko nkeneye inama zanyu, mungire inama rwose. Ni iki nakora kugira mwigishe tujye mu murongo umwe, areke kwitwara kuriya nyine yitware nk'umukobwa. Guys, this is not my story. Mugire inama uyu muhungu. Thank you.